menshi ashoboka ariko bareke nkurikire umutima wanjye n'inzozi zanjye cyane nako namuseka ariko iki kintu ko mbona muri no minsi cyeze hari ibintu cyatwaje atuga ngo ni byaba bato na ba Lewandowski nabo nyari ko babigenza hari ibintu bitatu nabonye mu bya ubyo yatangarije Fabrizio Romano icyambere nuko abantu twita transfers guru abo wa Romano urumva ane kimese cyambere cyuko Fendefe nabo bakorana na Maclub ja cyanze bikunze ahubwo nabo batangiye kuba abaja binyuze mwitangaza cyo cyane cyane abashishire cyane cyakabiri ngi cyane ntungwe nacyo nabonyemo iyo uyu musore shehe nyibutsa uyu mutoza wanyu mwatangiye kumutereta ryari mu kwezi kwa mbere je pense que Rangnick yarakirimo yes mu kwezi kwa mbere gutyo uyu nguyu yashyize kumugaragara ko kuva mu kwezi kwa kabiri yabwiye Ajax mu kwezi kwa kabiri abaje bibabwiye Ajax kashaka kugenda donc ngicyo nabonyemo nuko nubundi bimaze igihe kirekire ari mipango hagati ye n'uyu mutoza yo kuza muri package mu ruhago rwe icya gatatu ni umusore ufite maturite cyangwa se interview yari yateguwe ati nge sinsaba release bankuremo amenshi bashaka ariko kugenda ko ndagenda ibyo kumbwira ngo basigaje iminsi itanu ntibabona umusimbura wanjye ibyo babishyire ku ruhande uburyo bwo guforsa rero anyway bira ntawe bibara nko mu mategeko yabitangaje n'ubushake bwe gusa amategeko ari interne ya club wenda niwe washobora kuvuka ibindi izindi rwa serere iyo iriya kira yakoze ntago ari transfer request transfer request n'ikindi transfer request n'ikindi so no musoro ubona buraho ariko iyo ndebya yaxe nkareba uburyo igenda yongera amafaranga n'ibiki byose Fende Femoneri buze kuyafata nuko nyine erega ibindi bihugu cyangwa se izindi league zagize amahirwe zikabona umuntu wo mu Bwongereza ushaka umukinnyi wabo sibyo zagira amahirwe noneho zikaba ari nejo twabigarutseho Jarik akaba ari muri phase yo kuba desperate yahukeneye umuntu atubyumvikane Rashford azagufasha ariko ntago Manchester United ariza kuhangana na Rashford na Martial ngo nabo baza kwifasha already Martial yakinye umwe n'umutoza yaratangaje ko umunsi ataboneka ari inconsistent cyane cyane biragaragara amaze hano ariko ntiyageze ku gasongero ko icyo abantu bamutekerezagaho nawe voilà so uyu rero nge ndabona ribuze kugenda kugenderaza kugenda yanabivuze regate I want to leave ntago ntagaca ku ruhande ari ikintu cyo tugarukaho muri zino transfer burya iyo biri kuvugwa iyo bicano ku ruhande iyo bigenda bigira gute dutegereza umukinnyi bwe kugitike kuko ni ugomba kugenda tukibaza so ariko harimo akantu kamwe maze kubona ibintu birimo akagame kagakoryo ko kugira ngo iyo abantu bamaze kukurunguruka kukeneye ikintu cyane kugukereza kuriya ni ukugira ngo ugende wisubiraho ku madesiziyo yawe nzanye 50 nayo dushaka uzanye 63 ntayo dushaka uzanye 77 ntayo dushaka uzanye 80 ntayo dushaka barinze bagera kuri 91 nimwe ariko ibyo uvuga ni ukuri ni ukuvuga ngo ibi ngibi Leicester ikoze kuri Fofana bitandukanye hese nibi copy paste ari so buraje ariko ku ruhande rumwe club Eric nacyo zukomeze kugikora uyu musore Ajax yamugumana kubera izi impamvu uburyo yamuryamaho ikabona yo montinga na gutya kavyanga icyo tuyibonamo no kuvuga wenda ikintu gihari ni kimwe aracyari muto imyaka 22 si myinshi aracyafite amasezerano mu ikipe ya Ajax Amsterdam ntagaruka kuvuga ngo sezita yancika harimo no kuvuga bati hindura amasezerano turi kutuzamukuramo mu ijana kuko none cyo tubona biraza gufunga hafi ijana kuko namenye 94 urakoze kuko iyi ngiyi ijana bikona ntago ari produit ya Ajax kubera iki ejo muri Chris ejo nkuko abyivugira yaganiriye na Ajax we na bajabe bagane na Ajax icyatumye nama y'igitaraganya iba bigaragare ko nakubwiye nti Romano nawe yari yateguye yari hafi aho ngaho byajyanye
na offer ya Manchester United ya miliyoni 90 z'amayero barayirojeta. Bamaze kuyirojeta nibwo uyu nguyu na Romano bahuriye aho hafi bahita baganira. So now the thing is nkuko jarikarimo bivuga Ajax twibukiranye ko yari umukino yakinye kuri Manchester United ibakuramo amafaranga ngo yanabatangaje kuri Martinez. Bafuka kare amafaranga yabatangaje. Bamutegerezaga mu hagati ya miliyoni 340. Yes, bamubonamo miliyoni. Babona 60. Babonamo miliyoni zigeze muri 65 z'amayero. Turabyumvikana. So kubera ko babizi rero kandi kudiringana Ajax na Manchester United, impamvu Manchester United birimo bihenda. Ifite ikitso muri Ajax. Yes. Umutoza ni havuye urumva. Donc bazi ni nkaho bazi konte zayo n'uburyo ihagaze. So kubwizo mpamvu rero njewe ndabona rwose iyi sinye kwa gatanu nayo wenyemo nk'abakeneye izindi 95 kandi manera zitanga zirimuze kugeraho umuntu ageze muri 90 simbona yisubira hejura miliyoni imwe cyangwa ebyiri binongiye isoko wamuhinduza undi wundi uvuze cy'imyaka jarike umuntu wa vendeza kumugurisha menshi n'ibintu bishoboka ahubwo wenda ubwo ibyo niyo namakuru abahari reka tujye kukivuga noneho kuri tapi vert n'umukinyi ukwiriye gutangwa ibyo bingana gutyo kuko araza muri ba mbere ku isi batanzwe ayo mafaranga kuki byatangwa n'iki mutoza ubona yagakwiye n'iki ubona azaza gufasha mu ikipe ya Manchester United ejo bundi ahabwa igihembo cy'umutoza honneur ya UEFA ndavuga n'umusaza Arigo Sacchi n'umusaza kurungwa afite imyaka 76 gutyo n'umusaza watoje mirase wanakoze n'amateka abasha gutwara ibikombe bibiri bikurikirana bya Champions League bwa mbere back to back n'umusaza sorry wongereho ko na equipe yatwaye Ballon d'Or bajya kuri podium equipe ye gusa ari batatu ba mirase n'usurebyira n'umusaza wanditse ibitabo yego baramubajije ubundi football kuri wowe ni iki football kuri njye ni filosofi ni mitekerereza y'umuntu utereka hariya ukagira niyo mpamvu uwo mwana ari gusakuza ko ashaka kugenda kasara duha information numva ari nziza ati ni umuntu wabanje kurambagizwa mbere ajya muri iyo proje ya Manchester nawe atangira proje yo gushaka abakinnyi yifuza muri proje ye kuko umukinnyi wese arimo abona ni umukinnyi ubona ko yashatse yifuza ko ripona mubi ntabwo watanga miliyoni 90 ku muntu utifuza no hera kuri Martinez hera kuri wa Marasia bivuga ko yanamukurutije mbere akiri no muri Ajax donc afite un projet sportif un projet de jeu yagerageje kwereka bari abasore ndashaka ko dukina ibi ngibi ubundi uyo Arigo Sacchi bakubwira ko mu bintu umutoza agomba guharanira mu gitabo yanditse ngo ni ugukora ku buryo le garçon aba amelioré muri kariyeri ye mu mikinire ye so le football total rero yabo baholandi arashaka style hollandais iraho ngaho uyu ntuze Ten Hag qu'est-ce qu'il évaluait ikintu ashobora kumufasha kamwe murabona ko Jarik nka kuruware y'iburyo ya Manchester ni kuruware abricore soit ndashira uyu nguyu cyangwa ndashira kanaka ubona ko nta muntu urafatisha sans oublier que iyo muvuno Pep Guardiola yazanye Jado yo gukina veke 11 joueurs batari mu mwataka ati pique ntabwira arangira iracyara around mu bantu ntabwo arabona umutoza nakuruta izamu wa Marseille bararwaye pourquoi pas ashobora kumuha option yo gukina wenda peut-être sans attaque on sait jamais ariko urebye kuruwara y'iburyo niyo amushaka muri 4-3-3 ikina amushaka muri igi gikomeye noneho buryo muri football jarike umukinyi iyo abasha kwerimina umwe babiri burya yica system adverse nakana gaperikita kukwira iminu mwe babiri batatu cyane ari foro cyane kuri Vendeza deja uri selectionné muri Seresao il y a du talent quand même reka twumvikane kuri singa so petit du talent je twumvikane kuri iki kintu Cristiano aramutse hagumye cyangwa se nashaka agende Rashford na Martial bakwiriye kugushakira ibitego hagati ya 2025 turabyumvikana bafite abantu bari ku ruhande kubwanje ibyo bitego babibona 10-10 reka basi ngumaho sibyo undi musaro w'ibitego rero wabuze twibukiranye ko ubushize bari bafite rutayiza mushobora kubatsinda ibitego 10 na hafi 20 bitwa Cristiano ariko sti ntago byababujije kuba hariya
ibitego byatubye kwa Manchester United ni byaheye. Ni Sancho nabo bayilanga nabo barashford yanyuzaga ku ruhande ariho hantu bona agomba gutira attention. Kuko ibitego byo mwataka mwataka ngo uribu gutsindira ibitego 25-30 jari nshatse nagusinyira ntibizagorana muri Premier League ubu. Ubu biragoranye rwose aza gutsinda 20-25 ibindi umusaruro wabyo uzawukura kuri abo bakini bo ku mpande nabo bagira umwanya wo gutsinda ikiza cya futu ya none bamyogara bazaguha ibitego abakini bo hagati bazaguha ibitego futu ya none nta nubwo bakivuga ngo nabakinyo kina mu mpande abo mu mpande babaye abataka nabo bashobora kujya ariko yaba Cristiano Ronaldo projet de jeu umugabo atayisangamo cyangwa atayibonamo ntago ari kese yo kutayibonamo nta projet atafitingamo ahubwo kwibona mu ikipe kumuri rayengaho Jarik amakuru ya nyuma meruka kuri Cristiano Ronaldo kuko sinzi ko ari umuntu wapfa kubangaza icyo negotiation ngo zazamutse zishingiye ku kugabanya amafaranga kwa Cristiano Ronaldo n'umwaja we Mendes bakagabanya amafaranga target ebyiri basigaranye ni Sporting yakunze guhakana ibivuze yego burya nabyo uzabyitondere uyu mukini nkuri yahakanye ikintu kibivuga na Napoli ize kipi barimo baradiskita cyane ariko Sporting iri hejuru ya Napoli gato ese buriya Luka iyo ugiye kureba Cristiano Ronaldo kuba yajya kuri bande touche match ya mbere ya kabiri kuri we ni humiliation icyo kintu nacyo kuko ari cyo uvuze ubonye Antony ubonye Sancho ufite Martial na Rashford bivuga ko yamusabye yasabye umutoza munama igitaraganya bakoze n'abakinyi imbere y'abakinyi yego yaratinyutse arasaba ati ndashaka gukina ari imbere ati twarabivuganye barabivuganye mbere twarabivuganye wari warabinyemere sohoza isezerano ryawe niyo mpamvu kuri match ya Liverpool yarahise amubwira ati kuwa mbere ni wowe uzakina kuwa kane kimwe gishize nabwo yahise amenyesha Cristiano n'amagwira ati ni muzabanza so deja ni humiliation icyo kintu wa mugani cyaba nacyo gihari kuko kubona Antony ko ni umusore Antony Manchester nibyo ari biteguye umugabo yera nta indi sisi kwereka ko Cristiano Ronaldo na famiye itari Manchester asa nkari wenyine yaje ari hafi kugenda none jarike none turaje yarayibona bundi Manchester ikindi kintu mukanya gatoya uze kuntiza iminota 3 na makuru nakuye muri Brazil buri afite ibinyamakuru bibiri bikomeye ikitwa Ojogo n'ikitwa Oglobo Ojogo hani niyo bavuga ko ivugisha ukuri Oglobo yo ikunze kugira ibihuha ibintu biri sensationnel bafite projet ishingiye kubakina 31 muri iki gikombe cy'isi aho la majorite yabo mu kujya gutwara igikombe cy'isi bifuza ko ari abakiri bazabavuye muri English Premier League okay zero amasegonda makeya isaha 5